tumenye inyigisho za kiliziya urashaka gusobanukirwa n'amahame ya kiliziya waba se ugishidikanya ku nyigisho kunyigisho kiriziya tugezeho amatwi ikiganiro tumenye inyigisho za kiliziya inshuti bakunzi ba radiyo mariya rwanda dukomeje kubasuhuza tubifuriza umunsi mwiza kuri iyi tariki rero ya cumi n'icyenda mutarama umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na gatatu nk'uko mubimenyereye rero muri uno mwanya haba hari ikiganiro cya tumenye inyigisho za Kiliziya ariko muri aka kanya tugiye kuganira n'ubundi ku birebana n'imibereho y'abakirisitu ku birebana n'ubuzima bwo kwemera ku birebana mbese na kiliziya ariko n'ubundi n'andi matorero yemera kirisitu uyu munsi rero ntabwo muri kumwe na padiri efuperi emusenani umuyobozi wa gahunda za radiyo mariya rwanda urimo basuhuza ni areneste karinganire hanyuma ndi kumwe n'abatumirwa mu kanya nabo baraza kubibwira ndagira ngo rero ndetse ntatinze babanze babasuhuze babibwire hanyuma tubabwire icyo tugiye kuganiraho kuri uno munsi ntereye rero iburyo bwange ndamubona padiri kirisitiri zakuze iteka ryose mwakwibwira abateze amatwi radiyo mariya rwanda abateze amatwi radiyo mariya rwanda nishimiye kubasuhuza mu izina ry'umwami wacu yezu kirisitu ngera ntimwese mwese mwese kirisitu yeza kuzwe muri kumwe na padiri uwizeyesi Siriro ukorera ubutumwa muri paruwasi ya gihara muri diyosezi ya kabgayi nkaba ndi n'umwe mu bagize inama y'ubuyobozi y'umuryango wa bibiliya mu rwanda Murakoze cyane abaduteze amatwi murabyumva ko turi kumwe na padiri ndetse akaba ari kumwe n'undi nawe reka muhe umwanya abibwire Murakoze cyane nange ndabashimiye kandi baramukije mwese abateze amatwi radiyo mariya rwanda y'ibindi pasiteri pasiteri yatewe uruzi akaba yarahawe izo nshingano za gishumba ni itorero rya pandikote ryo mu rwanda adeperi ku ruhande rumwe ariko nkaba nanone ku rundi ruhande badiri siriro dukorana tumananye imyaka myinshi igomba kuba yegera kuba nk'umunani tumenyanye muri uwo muryango wa Bibiliya noneho ugiye rero nkora inshingano zo kuba umunyamabanga mukuru w'umuryango wa Bibiliya nishimiye byimazeyo kuba kuri mikoro ya radiyo mariya rwanda nishimiye ko abakirisi tugaturika bateze amatwi nkuko natwe twishimira cyane gutega amatwi padiri siriro cyangwa n'abandi iyo twabonye umwanya wo kubunga ntabaramukije mugira amahoro yego murakoze cyane rero abaduteze amatwi mwabyumvise turi kumwe na padiri niwe wese hanyuma kandi twari kumwe na pasiteri viyateri ntago mwarimumenyereye kenshi ko pasiteri muri sitidiyo za radiyo mpare rwanda tuba turi kumwe ariko impamvu murayumvishe ni uko ari ubumwe bw'abemera kirisito kuva ku itariki ya cumi n'umunani twatangiye icyumweru cy'ubumwe bw'abemera kirisito aho abakirisito bose bahamagarirwa kuba umwe gusenyera umugozi umwe guharanira kugendera mu murongo umwe wo kwemera kubera ko uwo bemera ari umwe ari kirisito nyine kuri uyu munsi rero nk'uko mubyumvishije ari padiri ari pasiteri bakaba bafite uruhare ndetse bafite n'imirimo bashinzwe muri iyo gahunda pasiteri ni umunyamabanga wa sosiyete biburike ni ukuvuga nyine ni ubumwe bw'abemera hanyuma kandi padiri nawe akaba umunyamabanga wa komisiyo y'abepisikopi gaturi kanawo ishinzwe ubumwe bw'abemera kirisito hanyuma reka dutangire rero neza ikiganiro cyacu turahera kuri iki cyumweru cy'ubumwe bw'abemera kirisito nyakubahwa munyamabanga iki cyumweru kigamije iki gikorwamo iki murakoze cyane nongere kandi mbashimire ko muduhaye umwanya kugira ngo kugira ngo dushobore kubona icyumweru cy'umwe bwa kirisito cyo gikoze agaciro kacyo tunibaze icy'umuryango w'ibiri ari cyo n'inshingano ufite hanyuma dukomereze no ku cyumweru kuko birakomoka nyine mu murimo cyangwa mu butumwa bw'uwo muryango bagira ngo tubwire abaduteze amatwi ko umuryango wa bibiriya yari umuryango w'amatora Gatolika kandi ukaba ufite ubutumwa cyangwa inshingano yo kugeza ibyanditswe biziranenge cyangwa ibyanditswe bitagatifu ku banyarwanda biri mu rurimi bumva ari rwo rw'ikinyarwanda kandi biri mu ngano yoroshye gutwarika ni ukuvuga bibiriya nk'igitabo ikashobora gutwarika hanyuma kandi tukagerageza no kwishyira ku giciro cyoroheye buri wese mu bijyanye n'ubushobozi e, bworoheje bw'abantu misiyo rero dufite nicyo dukora hanyuma bibiliya ngo rero igere kuri ibyo bintu bitatu muze iboneke mu rrimi rwikinyarwanda hanyuma kandi iboneke ku giciro cyoroshye iboneke muri foruma gutwarika hariho akazi kakozwe n'akagikomeza gukorwa akazi kambere rero kakozwe ni ukuyishyira mu kinyarwanda nyine nibutse wateze amatwi ko ibi byanditswe bitagatifu dukoresha yaba ari yera ikunda gukoreshwa n'umuryango w'abaporotesitani abapandekote n'andi matorero yaba ibiriya ntagatifu ikoreshwa n'umuryango w'abakirisi tugaturika yaba na bibiriya ijambo ry'imana nayo yagerageje noneho guhuza ibiri muri izo biriya zombi kugira ngo duhuze n'ururimi niyo yitwa ibiriya ijambo ry'imana zose ntabwo zari ziri mu kinyarwanda kuva zitangira kwandikwa ahubwo ibyanditswe biziranenge cyangwa ibyanditswe bitagatifu bikomoka mu ndimi za kera reka ntange urugero wenda ku rurimi rw'i burayi ururimi rw’ikigereki n'izindi zagiye zizaho nk'icya n'izindi izo ndimi ni iza kera zivugwa n’umuryango n'abantu bake ku isi hanyuma kugira ngo izave muri urwo rurimi inyure mu rurimi ruhuza benshi tuvuge icyongereza n'igifaransa bizagereho bize noneho muri afurika bigere mu rurimi bantu ruvugwa n'abanyafurika binavaho bigere mu kinyarwanda byatwaye imyaka myinshi aha rero ni kwishimira kwishimira ugushimira imana aha mbibutse ko indimi zivugwa ku isi zirenga igihumbi na magana atanu wenda utabariyemo izi zikomokaho izo bita direct hanyuma zibumbye umuryango w'abantu barenga miliyari batuye ku isi iyo wegeranije imibare y'uko bibiliya gyeishyirwa muri zimwe muri izo ndimi usanga hatari hagerwaho nibura mirongo itatu ku ijana y'indimi zivugwa ku isi kubabibiliya ashoboye gushyirwamo nyamara ikinyarwanda cyacu kivugwa n'abanyarwanda batuye mu rwanda n'abatuye ahandi ariko bakeya ugereranije n'umubare w'abantu waba batuye isi kuba rero tumaranye bibiliya uh, mu kinyarwanda imyaka irenga mirongo itandatu kuko verisiyo ya mbere yabonetse mu gihumbi magana cyenda mirongo itanu na karindwi wenda abantu bakomeza bagenda badabuta ururimi batunganya inyandiko ariko nibura aho twari twayibonye kuva ari muri iyo myaka kugeza ubu dufite ibyanditswe by'imana dufite ijambo ry'imana riza n'ubuzima mu rurimi tubasha kumva ni imana ikomeye abantu bakwiye kwishimira urugendo rwa kabiri ikora ni ukuyibona ivuye mu nganda ziyitunganya aba na nta kandi kazi ntari butindemo ngira ngo abantu barabyumva urugendo rwa gatatu rero ni ukuyivana noneho we yatugezeho hano kugira ngo igere ku bakirisito reka mvuga urugendo rwa kane kugira ngo twihute tubona umwanya ari naho hakomoka iki cyumweru cy'umwihariko abakirisito urugendo rwa kane narusobanura mu nteruro ngufi mvuga ngo ni urugendo bibiri ikora ivanwa mu nyuguti noneho igashyirwa mu buzima bw'abantu ni ukuvuga iki mu ijambo ryo rwa ngo bibiri twigishe iki mu mubibereho Ntabwo bihagije kuba iri mu kinyarwanda ntabwo bihagije kuba tuyifite ntago bihagije kuba yagura amafaranga make y’abantu bashobora kubona ntabwo bihagije kuyitunga ahubwo isoza urugendo rwayo isoza neza neza aho igomba kuba igeze ari uko igeze mu mutima w'umuntu igahindura imibereho ye iki cyumweru kigamije iki iki cyumweru kigamije ubutumwa bwa bibiliya bwitwa kuba umwe ni isengesho rya kirisito yatsenze asoza ubutumwa bwe abwira abigishwa be arababwira ngo ni mu bumwe nk'uko nanjye ndi umwe na data ni mukundane nk'uko nanjye nabakunze ikimenyetso cy'uko abantu bazamenya ko muri banjye ni urukundo muvandimwe rero bavane mu tuzamatwi iki cyumweru kimara iminsi umunani twatangiye ejo turimo kongera kwibutsa abakirisitu ko bike bidutandukanya mu by’imyizerere bidakwiye kuba impamvu ahubwo ibyinshi by'agaciro duhuriraho niyo dukwiye kubaka hanyuma tukubaka ubumwe bw'abakirisite niba ngerageze gusa gusa yego urakoze cyane ya pasiteri kandi ndatekereza ko abatwumva basobanukiwe n'iki cy'umweru kigamije ndetse mutubwiye nicyo sosiyete biburike umuryango wa bibiriya ukora hanyuma abakirisite rero ari na bo nyine dusabwa kuba umwe basabwa kuba umwe iki kiganiro mushaka kugikurikirana kandi niyo kuri tune in ko bari mu mahanga radiyo mariya rwanda iriho kuri interineti ndetse no ku rubuga rwa radiyo mariya rwanda kuri wa eshatu radiyo mariya akadomo rwa urasangaho radiyo mariya rwanda naho udukurikire Nyuma y'iki kiganiro tunabibutsa yuko mushobora kuza kongera kugikurikira kuri yutube ya radiyo mariya rwanda hanyuma reka tuze rero kuri padiri turi mu cyumweru cy'ubumwe bw'abemera kirisito n'ibyo rwose hari abantu bashobora guhita batekereza bati ibyo bintu by'ubumwe kw'amadini n'amatorero bitandukanye ese ubwo bumwe koko burashoboka murakoze cyane bw’icyo kibazo mugejejeho ikibazo nishimiye gusubiza ubumwe bw'abemera kirisito burashoboka n'ibyo koko burashoboka ngira ngo ntabwo ngomba kuvunika cyane ntanga ibihamya by’uko by'ukubwonko bushoboka ngiye kubishakira kure icya mbere cyo kirigaragaza none ahangaha kuba ndi kumwe n'umushumba uyobora mu itorero rya deperi nyakubahwa viatoruzi biza akaba yemeye kuza hano guhurira nanjye padiri muri kiganiro hano kuri radiyo mariya rwanda ni igikorwa ubwacyo kivuga byinshi kandi kikabivuga mu mvugo yumvikana ubutumwa kirimo gutanga twese turabwumva agira ngo rero mbanze mushimire mu izina ryanyu mwese abaduteze amatwi kuri radiyo mariya rwanda ndetse no mu izina rya bwite mushimire kuba yemeye kandi akayemera bitabanje kumurushya bitabanje kumugora ko dufatanya iki kiganiro mu kumushimira nagira ngo kandi nshimire mbikore ku mutima n'ubuyobozi bwa radiyo mariya rwanda buba buduhaye uyu mwanya kugira ngo tubaganirize n'ubwakunzi ba radiyo mariya rwanda ku bumwe bwacu nk’abemera yezu yesu kirisitu abayobozi ba nyura ifu radiyo nabo numva nakoresha umwanya nkabashimira byimaze yo kuba ejo uku munsi twatangiweho ikintu cy'umweru cyo gusengera ubumwe bw'abakirisito ejo ku itariki ya cumi n'umunani mutarama barampaye amahirwe yo kunyakira mu kiganiro kuri radiyo yabo radiyo y'itorero rya deperi nabyo ubwabyo bivuze byinshi nta mbona iyo wo gushimira umushumba witwa yusitini gatanazi uyoboye itorero rya deperi i remera giporoso kuba yaranyakiriye akemera ko duhurira mu kiganiro kimwe nanjye nkaya eliza mutagatifu igihe yakiriye umubyeyi bikira mariya wari umugendereye munyemerere mvuge ntimbi iki kugira ngo abavandimwe dusangiye kwemera yesu kirisitu no kumwizera rwose bemere ko twicarana tukaganira tukavuga kwemera kwacu kwizara kwacu dufite yezu kirisitu tukaganira nk'ukuntu dushobora kubana dufatanya kurushaho pasiteri viyateri uzibiza nanjye ndamwakiriye kandi mbashishikariza kumutega amatwi nk'uko abavandimwe muri adeperi ejo bangejeje murakoze cyane padi ndagushimiye nanjye ko ikaze naryakiriye murakoze cyane ejo kandi ku isaha ya saa kumi n'imwe twatangiye iki cyumweru cy'amasengesho gusa biremewe bwa kirisitu duhurira ku rusengero rwiza cyane rwa eperi egerize perezida w'u rwanda ruri mu kiyovu tukahahurira turi abakirisitu baturutse muri Kiliziya gatolika ndetse no mu matorero y'abemera kirisitu barimo abo muri eperi nyine batwakiriye hakabamo nabo muri egerize angilikani hakabamo nabo muri egerize metodiste libre hakabamo nabo muri adeperi nabo muri egerize evangirike dezami nabo muri union de batiste au rwanda hamwe n'abandi abo bose twahuriye hamwe turicarana dufatanya gusenga twari twatumiwe n'umuryango wa bibiri mu rwanda na wo nshimira cyane inkungu dutera udufasha guhura nk'abemerera y'ejo christ kandi ku buryo bw'umwihariko ukanatwegereza igitabo gitagatifu cy'ijambo ry'imana uyu muryango wacu dukwiye natwe kuwushyigikira no kuwutera inkunga kugira ngo bibiriya igitabo gitagatifu cy'ijambo ry'imana dukunda kitazigira kibura mu rwanda rwacu nyuma rero ibihe byiza twarahe tugiranye nk'abemerera yezu christ tuyoboweye na nyiricyubahiro antoni kalidinari kambanda ndetse na Bishop wa ear witwa amoti bakikijwe nabandi bavugizi bamatorero yemakristukikijenabasaseridoti barengabaindi namakoaikokiipami izakkii do Kigali ya paroisse ry'impanda ya Nakorari, ya Nakorari, believers epel amakorari dushimira cyane rwose ukuntu yadufashije gusengera ubumwe bwacu abakirisitu bari baturutse hirya no hino mu maparuwasi y'umujyi wa kigali twahise tunatumirwa no mu masengesho yo gusoza icyumweru cy'ubumwe bw'abakirisitu tuzahurira kuri paruwasi mutagatifu karori rwanda i nyamirambo kuri egirize katorike ku wa gatatu ku itariki ya makumyabiri n'eshanu mutarama guhera saa kumi n'imwe ubumwe bwacu nka bemera heza aho bugeze ni heza harashimishije ariko nanone urugendo rurakomeza niyo mpamvu tutazacogora k'ubusengera ikindi navugaho ni ukuntu abayobozi ba kiliziya n'amatorero bagaragaje ubufatanye igihe twari twugarijwe na kovide cumi n'icyenda n'icyorezo cya kovide cumi n'icyenda ukuntu bagiye bakora ibishoboka byose ngo kiliziya n'insengero bikingure imiryango abemera kirisitu bashobore guhura no gusenga heye imyanya mike yabonekaga bageragezaga kuyisaranganya ukabona bahangayikiye abagifite kiliziya cyangwa insengero zikinze umukristo nyamukristo ntago ashobora gushimishwa n'uko umukristo mugenzi we yenda kubera ko baba badasengera hamwe agize ikibazo runaka ikibazo cye ahubwo cyakagombye kuba umutwaro twese tuba dufatanya kwikorera ubumwe bw'abemera kirisitore burashoboka rwose ibyo ni ibimenyetso ngaragaje kandi atari bigaragaza ko ubumwe bwacu ntabwo ari inzozi n'ibikorwa bifatika ubumwe buriho muri iki kiganiro nagira ngo rwose tubishimangire ko ubumwe bwacu nka bemera y'izu kirisitu bushoboka ntabwo nanone twaganira kuri ubumwe bw'abakirisitu tutabanje gusoma ijambo ry'imana no kurizirikana cyane cyane ko ubumwe bwacu ni Yezu kirisiti ubwe wabwifuje akabusengera yabusengeye rero azi neza yuko bushoboka iyo buza kuba budashoboka ntabwo ari kwirirwa abusengera dufate akanya rero tumutega amatwi atwibwirire uko atwifuza nk'abamwemera uko yifuza ko tugendana muri ubu buzima dufatanya urunana twunze ubumwe nagira ngo dufate ijambo ry'imana mu ivangiri yanditswe na yohani ni umutwe wa cumi na karindwi duhere ku murongo wa cumi n'umunani kugeza ku murongo wa makumyabiri n'itatu pasitil abidufashemo rwose murakoze cyane padiri werekanye ibimenyetso byo ku bumwe nagira ngo twongereho iri jambo nk'uko mutubwiye ivangiri ya yezukirisitwa yanditswe nayo hano mu cumi na karindwi ku murongo wa cumi n'umunani aravuga ngo nk'uko wantumye ku isi niko nanjye mbatumye ku isi ku bwabo ndakwiyeguriye kugira ngo nabo babe bakwiyeguriye mu by'ukuri ntabwo ari bo nsabira bonyine aho ubunsabira n'abazanyemera bose kubera ubutumwa bazaniye ndasaba ko bose baba umwe data nk'uko uri muri ge nanjye nkaba muri wowe niko nsaba kandi ko baba umwe natwe kugira ngo abisi bemere ko ari we watumye ikuzawa wampaye nanjye narari bahaye kugira ngo umwe nk'uko natwe turi umwe mbe muri bo nawe we muri ge bibumbire hamwe byimazeyo kugira ngo abisi bamenye ko watumye kandi ko ubakunda nk'uko unkunda murakoze cyane kutugezaho iryo jambo ryiza iri ni ijambo rikomeye buriya iyo umuntu avuga amagambo azi yuko ashigaje igihe gitoya akava mu mubiri ntabwo avuga amagambo abonetse yose avuga amagambo akomeye niyo mpamvu numva rino jambo tugejejweho ari ijambo ry'agaciro ''yezu kirisitu'' yavuze amagambo yadusigiye nk'umurage akaba dushobora gukomeza kuyazirikanaho atari uyu munsi gusa muri iki cyumweru cyose ndetse no mu minsi yindi izakurikiraho harimo rero ibintu bikomeye tuba tuganiriyeho tuba tuvuzemo byerekeye ubwo bumwe bwacu ''yezu kirisitu'' atwifuriza nk'ubumwe buri hagati ye n'imana data natwe twakifuza ko ubwo bumwe afitanye n'imana data natwe bwaturanga buka bumwe hagati yacu bumwe asabira intumwa ze asabira abigishwa be ndetse akabusabira n'abandi bose bazamwemera bagejejweho ijambo n'izo ntumwa ze nagira ngo dufate akanya twumve akaririmbo hanyuma dukomeze kuganira kuri iri jambo dutega amatwi pasiteri ruzibiza viyateri atuganirize kuri iri jambo amaze kutugezaho mutoze cyane rero padiri na pasiteri ku kiganiro turimo kugirana nabo mwamaze gusobanukirwa neza ku birebana n'ubumwe bw'abemera christ ndetse bamaze no kudusomera ijambo ry'imana aho yezu christ ubwe ari we wasabye imana data ngo twebwe nyine yari aragijwe tube umwe nkuko nawe na se bari umwe hanyuma rero reka dukomeze nk'uko padiri yarabivuze pasiteri viyateri nawe atuganirira kuri iryo jambo ry'imana amaze kudusomera pasiteri rero reka tuguhe umwanya ukomeze utubwira kuri iryo jambo ry'imana hanyuma ariko uze no kutubwira usoza kuri iryo jambo twagiye twumva mu mateka abantu amadini atandukanye habaho intambara bakanicana bakaya

murakoze cyane imana umugisha kandi imana ihumugisha umuryango wacu twese wabemera wabemerakirisitu imana iduhe ubumwe ikibazo cy'ubumwe ni ikibazo gikomeye cyane wenda mpereye ku itsinda yezu yezukirisitu yari afite icyo gihe arimo aganira nabo ntagire mbabwire ko nubwo yabivuze akabivuga nk'amagambo asoza koko kandi akabivuga asenga uratekereza ko yasengaga iyo umuntu asenga ntabwo aba akina ryari isengesho atongera abwira abigishwa be ko bakwiye kuba umwe nkuko ari umwe na se kandi ko ntibemera kuba umwe ariko bazagira imbaraga kandi koko ubumwe ni imbaraga gucikamo kabiri ntubingana no gupfa ariko mbiga igitangaza amaze kurangiza misiyo ye amaze kwicwa amagahambwa hanyuma akazuka agasubira mu ijoro aba bantu yabwiye kuba umwe ntabwo babishoboye ari nacyo kibazo cyakomeje kugeza nyine muri aya mateka yose dufite ari nacyo n'uyu munsi kirwana nacyo kugira ngo turebe yuko cyakemuka mbaho urugero rw'umuntu umwe witwa peterotw dushobora kuvuga Petero Wera kiriziya gaturika twavuga peteromutagatifu peterotagatifu petero ariko rwose ibyo ni ibintu bitoya bitari bikwiye kuba byadutandukanye nimvuga Wera Padiri akavuga mutagatifu Petero tubyubahane twese turavuga umuntu umwe kandi ubutumwa yatanze twese burimo buratugiraho uratugirira umumaro iyo usomye rero inkuru yanditswe mu byakozwe n'intumwa ibice cumi wenda yose cyangwa umutwe wa cumi ni amagambo y'abapolotesitani nta kintu bitwaye hanyuma iyi nkuru yerekana petero nk'umuntu wari intyoza ubundi mu bandi n'ujya no mu mateka ye uraza gusanga ari we muntu wahamije bwa mbere ko yezu kirisito ari umwana w'imana nukomeza gusoma urasanga ari we muntu wagenze hejuru y'amazi hanyuma yezu akamurohora ariko nibura icyo gitangaza cyarabaye kugira ngo nta muntu urabigerageza wundi uzasanga ari we ishusho ya Yezu ubwo yagaragaraga ku musozi irabagirana ndetse hakaza abashyitsi bavuye mu hejuru bakababonekera icyo gihe peteri yari ahari yabonye ibintu by'ibanze igikomeye kurenza ibyo ubwo roho mutagatifu cyangwa umwuka wera yabamunukiraga kuri wa munsi umwami yari yabasezeranije ko azawongerera imbaraga niwe wafashe iya mbere arigisha avuga ubutumwa bukomeye ku munsi wa pande abantu barenze ibihumbi n'ibihumbi barabwakira bahindurwa nabwo aba umuntu ukomeye muri icyo gihe ariko igitangaza muri bino bice cumi yari amaze gukora akazi gakomeye cyane hari abantu yari yasengeye bazutse hari abantu bitwa batabita bari bahuye n'ibyago ariko imana iramushoboza iramufasha babaho ni ukuvuga ko umurebye ubona ko yari akomeye mu mbaraga z'umutima mu mbaraga zitangwa n'imana wamugira uwa mbere ukavuga utu n'umuntu ni umukilisitu ni umukozi w'imana ni umuntu udasanzwe ariko mbabwire n'ubwo yari yakoze ibyo bintu byose mvuze n'ibyo navuze yari agifite ikibazo cy'amacakubiri mu mutima we yari atari yagera ku rugero rwo kwemera abandi bantu imana rero ibirebyeravuga iti ntabwo uyu muntu nzamukoresha ibintu bikomeye akirwaye iyi ndwara y'amacakubiri kuko amacakubiri no guca kutemerana bizanwa no kuba umuntu yibwira ko ari we wenyine imana yemera akibwira ko ubwo asenga kuri iyi saha muri ubu buryo ari we wenyine imana iri buze kwemera ariko reka tubwire abatuzi amatwi ko imana ntigira imbago ahubwo imana twese iratwemera mwemeye nk'abasomera uwo murongo wa mirongo itatu na kane badiriye ntabikore rwose biradufasha igice cya cyangwa umutwe igice cya cumi cy'igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa ku murongo wa mirongo itatu na kane ngo ni uko peter aratangira aravuga ati ni ukuri mbonye ko imana ifata abantu bose kimwe yemera uwo mu bwoko bwose uyubaha agakora ibitunganye imana yoherereje urubyaro rwa isirahira ubutumwa bwiza bw'amahoro abonerwa muri yezu yesu ari we mutegetsi wa bose niyo ntago ari ukira aho ngaho ibi ni byiza cyane urumva uyu muntu wakoze ka kazi kose navuze nako ntavuze ntabwo nabirondora byose ubu uyu munsi nibwo ngo amenye nibwo yabimenye nibwo amenye ko imana ikunda abantu bose noneho ukibaza mbere si ubwo yari azi iki yarigishije abantu barazutse abandi barihannye abandi bemeye kirisitu abandi bagarukiye imana ari kuri iyi nshuro ubu ni bwo ngo amenye ko imana itarobanura abantu ku butoni ntibibirira yera yaba porotesitani niko ivuga ngo noneho menye yuko imana itarobanura abantu ku butoni ntibunga ahubwo abantu bose bayubaka bakayumvira irabemera ubu nibwo bimenye ariko habaye iki imana yakoze akazi gakomeye cyane kugira ngo peteri yemere kwakira abandi bantu bo mu wundi muryango wa koroneli yo bataraba juda bene iwawe aha rero ryagize umusaruro ukomeye iyo ubisoza ino nkuru ntabwo twajya kuyirangiza yose bisoza amaze kubemera byabyaye umusaruro buriya kutemerana ni igihombo igihombo gikomeye cyane igihombo gikomeye hano hakurya y'abavandimwe abantu bose yaturiye kubabwira kuko abantu bwihutira natwe twasengaga kandi imana yatugendereye dusenga noneho bikamuvangira se imana namwe yabagenderera mutari bene wacu yari azi ko imana nayo ari ari bose ndirimba ndi ngo imana nayo ni umuyudase imana ikomoka mu muryango wabo ikorera mu bwoko bwabo si imana zikorera mu bwoko bwabo gusa niko kuntu yatekerezaga ariko imana iramugenderera iramwereka imuhiyerekwa iramuhishurira arabonekerwa ntabwo nshaka kubijyamo n'ibirebire abantu bazabyisomera icyo nshaka kuvuga gusa ni uko ikibazo cy'ubumwe gikomeye kirakomeye rwose aba bantu bose tubona bayobora amatorero baba bakomeye mu madini yabo ababakomeye mu byo bemera ubu reba ari abantu bakora ibitangaza n'abakirisitu bakomeye barahari ariko iyo haje ingingo yo kuvuga ngo twemerane twese buri wese atangira kugaruka inyuma akabogatu yawe bariya bo ntago imana ibemera bariya ntago basenga bariya ntago nakwegerana nabo ntago nabasura ntago nagira gute mu mateka rero nk'uko ugeze kubivuga mu myaka y'igihumbi magana atanu mirongo itandatu na kabiri kugeza hafi y'umujyi magana cyenda mirongo magana atanu mirongo icyenda n'umunani habaye intambara zazishingiye mu bitekerezo bihanganishije ngira ngo umuryango w'abakire bakiririza y'agatolika bavugaga ko umuntu ashobora kubarirwa ibyaha kubera imirimo myiza bakora mu gihe aba bo bemezaga yuko nta kintu gishobora gukiza umuntu ibyaha uretse kwizera gusa iyo ngingo yonyine iyi ntambara yahitanye hagati y'abantu ibura miliyoni ebyiri na miliyoni enye ishojwe gusa n'abo bantu nuko kutumvikana bijyanye no gusenga abo bantu barahangana muri iyo myaka kugeza ubu bizamo intambara yasize ishenge za kiliziya isenga insengero nyinshi ihitana amwe mu mashusho abantu bari bahuriyeho yaba ayo mu idini gatolika yaba se n'ahandi hakorewe ibintu ibintu biracika birayoba abantu batangiye kubona izo ntambara zinagaruka ku buzima bw'abantu noneho abantu barimo baricwa ubu bose abantu bamaze kwicwa mu izina ry'idini ni benshi abakirisitu barikora bati abatarabakirisitu ubu ngubu sa abana abemera mu bundi buryo bakavuga bati natwe aba nabo batemera iyo twemera nabo sa abana intambarazi karoto icyo turimo kuvuga rero twibuke isengesho rya Yezu yezokirisitu yavuze ngo ni mu bumwe nk'uko ngewe na data turi umwe tubwire abantu ko ku bumwe bidasobanura kumva ibintu kimwe ntibisobanura kwambara kimwe ntibisobanura gusinzirira rimwe ntibisobanura gusengera rimwe ku bumwe bisobanura kubahana mu byo tudahuriyeho no kuzuzanya mu byo duhuriyeho yego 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 pasitero irakoze cyane kandi turushijeho gusobanukirwa ni cya kiganiro nyine kivuga ku bumwe bw'abimera kirisitu turi kumwe na padiri sirilo wizeye ndetse turi kumwe na pasiteri viateri akaba n'umunyamabanga wa societe bibulik umuryango wa bibiliya mu rwanda barimo e, kutuganira rero ku bumwe bw'abakristu e, ese padi pasiteri amaze kudusomera ijambo no kuridusobanurira muri make e, ariko n'ubundi ntitubura kubona hanze abakirisitu bitwara mu buryo butari ubwo murimo kutubwira ari kiriziya n'andi matorero yemera kirisitu bifuza ko twitwaramo bivuze iki bivuze yuko wenda se tutaracengerwa n'iyo nkuru nziza n'iryo jambo kirisitu yavuze cyangwa se isengesho yadusabiye kuri manadata nibyo koko yezu kirisitu umwami wacu yadusengeye ariko rero hari intambwe iba igomba gukorwa kugira ngo twebwe duhinduke tugendere mu murongo atwifuzamo ubumwe bwacu rero ntabwo bwari bwuzura ijana ku ijana bivuze ko urugendo rwo kuba umwe ni urugendo rurerure rudateze no kurangira vuba ni urugendo rukomeza tugakomeza kwitoza twubahana hashobora kuba ari byinshi tudahuriyeho neza neza ariko ibyo ngibyo ntabwo tugomba kubigonganamo bigomba kudufasha kubana twubahana tukakirana mu butandukanye bwacu buri wese akumva ko ibyo afite ashobora kubizana n'undi akaza n'ibyo n'undi akaza n'ibyo tugahuriza hamwe tukubaka umuryango ufite imbaraga kurushaho ubwo bumwe bwacu ni bwo mbaraga zacu mu by'ukuri nibwo yezu yezukristo azatusuzumiraho akareba niba dukwiye kwitwa be koko cyangwa se niba tumubwira ko twamuyobotse kandi mu by'ukuri twibereye mu bindi nubumva rero ibyo gukora ni byinshi hari urwo rugendo rw'umutima rwo gukorwa umuntu wese akemera guhindurwa n'ijambo rya yezu ijambo tubwiye ijambo ridusaba kubana twunze ubumwe dukomeze rero dusengereye ubwo bumwe bwacu natwe dushyiraho akacu kandi ibyo bikorwa duhuriraho byubaka ubumwe bwacu ibyo bikorwa tubyitabire rwose dukora ibishoboka byose kugira ngo turusheho kubana bana twegeranye twunze ubumwe twubahana nagira ngo nk'uko twasengaga twumve ijambo ry'imana na none dusoze n'isengesho wenda mbere gato y'uko dusoza nashaka kubaza pasiteri ariko hari n'umuntu watuhaye ubutumwa ati ubumwe bw'abemera ye zu kirisitu bwagakwiye kugera kuri buri mukirisitu wese usengera mu madini n'amatorero yose tukubahana mu myemerere yacu ntihabeho gusebanya nk'uko bamwe bajya babikora cyane cyane ku mubyeyi bikira mariya hanyuma asoza avuga ngo igiciro cyashyizweho cya bibiriya giteye gute ubwo ntimumara kumusubiza kuri kino ndababaza icyo nari ngiye kubabaza akoze imana yo mu icya mbere akoresha ijambo ryitwa gusebanya uretse nabikira mariya nta n'ubu byemewe n'ubu usebye n'undi muntu uwo ari we wese ni icya ijambo rimwe rwose ntiriwe njya kure gusebanya ni icyaha kuvuga nabi umuntu ni icyaha yaba ariho yaba atariho ni icyaha kandi nk'uko twabivuze twubahane mu myemerere nta kibazo rwose bibiriya bibiriya itanga ubutumwa buguzuye iyo umuntu asoma ntabwo uvuga bikira mariya ukundi aba atasomye bibiriya ngo yumve akazi yakoze n'umurimo yakoze hanyuma niba ibikorwa we yumva atabyakira imana yashyizeho imiryango myinshi murashobora kwinjiramo kugira ngo yigereho najya aho yumva bimubereye byiza kurushaho ariko undi wanyuze ahandi nawe namubaye n'icyo ngicyo numva nabivugaho yego reka rero tugende tugana ku musozo tugaruka padiri n'ubundi mwagiye mwifashisha ijambo ry'imana kandi niryo rituyobora mwagiye mutubwira imirongo yo muri Bibiliya ndetse n'ubundi butumwa bufasha abakirisitu mu kuba umwe koko hanyuma tugana ku musozo ni cyo noneho mwasaba abadukurikiye n'abandi muri rusange bazakurikira iki kiganiro haba ari muri bwa buryo nabuze no kuri yutube cyangwa mu bundi buryo murakoze rwose bw'icyo kibazo icyo dusaba abaduteze amatwi ni ugukunda ijambo ry'imana kandi bakagerageza kuricengeza mu buzima bwabo ubuzima bwabo bakabuhuza n'iryo jambo ry'imana ijambo ry'imana niryo ryatubwiye iby'ubumwe ubumwe imana yaturemye itwifuriza nk'abana bayo ubumwe yezu ejo kirisitu yifuje hagati y'abamwemera bose akabusengera natwe tukaba tubusengera kandi tugerageza kunga ubumwe mu buzima bwacu bwa buri munsi rwose icyo twifuza ni nicyo ngicyo icyifuzo mfite ni uko turushaho kubana twunze ubumwe twubahana icyo kintu cyo kubahana twakigarukeho twubahana mu byo dutandukanyeho ntitubipfe ahubwo bidufashe kurushaho guha agaciro ibyo buri muntu wese afite abizane duhurize hamwe twubake umuryango ukomeye umuryango ukora ugushaka kwimana umuryango nkuko imana wifuza ego arakoze cyane padiri kandi eh, igihe kigiye kitubana gitoya kuko ibyo kuvuga birahari mu by'ukuri abantu bafite amatsiko ari benshi kumenya ese umuryango wa bibiliya ukora iki ukora ute bimwe pasiteri yagiye abicamo ibindi mm -hmm. e, wenda turacyari kumwe tubamenyesha ko no ku itariki ya makumyabiri n'eshatu nabwo tuzagira ikiganiro nacyo kivuga ku bumwe bw'abakirisitu cy'umweru kizasozwa ku itariki ya makumyabiri n'eshanu nabwo tuzaturi kumwe radiyo mariya rwanda izabibagezaho hari byinshi rero muzakomeza kugenda musobanukirwa ariko se pasiteri mu magambo make cyane mwebwe ni kimusaba abemera murakoze icyo twabasabye n'icyo twavuze twemerane mu budasa bwacu hanyuma tugire ubumwe ko butubera imbaraga kuruta gusenyana kandi umuryango w'abiri icyo ukora ni ukugerageza guhuza bemera cyane ko bahuriye mu ijambo ry'imana tuzakomeza rero gukorana no gukorera ibyiza byose bikwiriye imana ibamugishije yego aha hanyuma reka tugane nyine ku musozi nk'uko narimaze kubivuga ariko twatangije isengesho reka rero n'ubundi dusoze tuvuga isengesho padiri mwadufasha. dusenge isengesho dukoresheje isengesho rya mutagatifu francis kowasizi isengesho risaba amahoro isengesho risaba ubumwe nyagasani ngira umugabuzi w'amahoro yawe ahari urwango mashyire urukundo ahari ubushyamirane mashyire kubabarirana ahari amacakubiri mashyire ubumwe ahari ukuyoba mashyire ukuri ahari ukujijinganya mashyire ukwemera ahari ukwiheba mashyire ukwizera ahari icuraburindi mashyire urumuri ahari agahinda mashyire ibyishimo nyagasani aho gushaka guhozwa n'impuzabandi aho bushaka kumvwa njye numva abandi aho gushaka kwikundisha njye nkunda abandi kuko utanga ariwo uhabwa uwibagirwa niwo uronka uwubabarira niwo ubabarirwa ye ntuzukire ubugingo bw'iteka amenyo imana idufashe twese duhumeka yego murakoze cyane inshuti y'abakunzi ba radiyo mariya rwanda iki kiganiro muraza kongera kugikurikira kuri yutube nkuko nagiye mbibabwira hanyuma icyo dusabwa ni ukubumwe iki cyumweru cy'ubumwe bw'abemera kirisitu ari kiriziya n'andi matorero yemera kirisitu bakomeje gusengera hamwe gukora ibikorwa bimwe nk'uko maze kubabwira bikaba bizasozwa ku itariki ya makumyabiri n'eshanu ariko ubumwe bw'abemera bwo bugakomeza igihe cyose kandi mwabyumvishe ingero nziza padiri yatangiye abivuga ati kuba ndi kumwe na pasiteri hano pasteri nawe ati turi umwe ndetse na bibiriya ducuruza cyangwa se tugeza ku bakirisitu harimo bibiriya ntago harimo bibiriya yera ibyo byose ni ibikorwa bigaragaza ko abantu bose ari umwe Padiri la tejo n'arindi muri radiyo ya adepera twese tuba umwe rero icyo badusaba icyo kiri zidusaba icy'amatora dusaba icy'imani dusaba ari nacyo yuzuye adusabiye ni ukuba umwe turabashimye rero mwari kumwe na arneste karinganire ikiganiro tumenye inyigisho za kiliziya muzakomeza kugikurikira ku munsi w'ejo mugire mwese umunsi mwiza tumenye inyigisho za kiliziya urashaka gusobanukirwa n'amahame ya kiliziya waba se ugishidikanya ku nyigisho kiriziya iyo tugezeho tege amatwi ikiganiro tumenye inyigisho za kiriziya